Mugabasiki Comedy. Mbega umuhanya mbonye muvamo! Bosi we, uragarutse? Noneho Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Noneho ikintu Jesus, babazaniye, Jesus. noneho nanjye ndabahindurira bya nyabyo. Urebye akantu nzanye noneho ni original. Nari nkurenze, hariho nari nje gushaka. Ugikuramo nabyo urabibona yuko ari ibintu bibanza kugorana. Nari nkurenzeho mbere na mbere ikintu nongeye kuvugana nawe, turavuga ko ibuka ya phone wangurishije uteka imitwe ngo byana uguteka imitwe. Wabonye iriya phone ugiramya, iraramya bya nyabyo ku buryo ukwezi iraguhenura. Bro, itonde tutapfa ubusa. Ibintu muhuye nabyo noneho ni agapfukamunwa. Bigenze bite? Ajya ngo ndi muremure. Wapi. Barampinye, mpuye n'umutipe muremure. Burya ndi uruhinja. Uzi umwungo gute yarareshya nk'umwungo uteye kuri fose. Umva, noneho rero wambaye iyi nkweto, noneho wagira ngo uhagaze mu giti. Ariko ahubwo wakwigera ubundi ukabanza ukanareba, ntugire ikibazo ngo ngisa umukara na. Yewe, ndakeka utari kunyumva ikintu kinzanye. Ibuka ejo bundi unekera umutwe. Njye nagutekeye umutwe? Nese uyu nguyu uyu mutwe uri kubona uhiye? Wapi, ni mubisi. Kandi ukunda kumenyera, ukunda kumenyera. Ariko bose nuko wenda aba boss hari n'igihe usanga nabo bacanganyukiwe, ariko ibyo bintu byo gutekera umutwe. Boss. Yemwe. Ntuzongere no kwita boss mu buzima bwawe. Boss n'ubugari bwaraye kusuniye ure, uranyumva? Kabisa, umutwe ni mubisi. Boss, ibintu ntukazajya ushaka impamvu uyu mutwe ntabwo uhiye. Ndongera kuvugana ijambo nawe. Dore n'utu dukweto turashaje, mbese mbarahure. Ariko Dore utu ngutu twarasataguritse, wagira ni igihunnyo. Ibyo ntabwo nkeneye kubyumva. Ikintu kinzanye ahangaha, reka ndaze kuniga ubu umuntu w'umugabo. Ureka ku ntego, ukibashiriza izi nkweto hari nk'igiciro cy'ibihumbi nka Nkeneye amafaranga naguhaye cya gihe tugura, ibuka. Ukuvuga ngo ubwo ya phone ushobora kuyigurisha nta kibazo. Ubundi se, Ndikukubwira, ndakeka utari kunyumva. Kuba tugura, kuba mwe mugura mwanagurisha nta kibazo, ibyo biremewe. Ariko nta kibazo kirimo kuba wabona boro tukayigura nta. Kuva ryari unywa kokayine? Kuva ryari? Ariko rero ibintu ushatse kuba ntabwo mbyumva, ahubwo wewe. Nshatse kuvuga ngo kuva ryari unywa urumogi? Nta rero, ahubwo wowe kuva ryari utsinze ku buryo wumva yuko njye nazanye imari zanjye ngo njye kugurisha, ukaza unetaho? Njye se naje guteta? Niba udashoboye kugura. Kete ukwandi uruhinja ruri guteta ahangaha. Njye ndayisubizamo rero, njye ntabwo. Mpuye na nyirayo ngo urayimurashe ngo hano mu gasaro, nawe ngo ari kubyuka neza yankoze mu nsina z'amatwi hejuru y'ubucucu bwawe. Ariko rero hari ikintu usa nkaho natumvishije neza. Hajya ngo yagukoze mu nsina z'amatwi? Umva, ankubise ingumi 9 zo ku kibuno. Yagukoze- Yewe, n'iziri ni 18 zo ku nda. Inda nkayimana nkayigira n'igipasitike ishashwa yizi irimo ubusa, nta kintu kirimo. Ikindi yawe igiye guhinduka aka kanya. Yagukoze Ubone ko ndi sérieux. Yagukoze mu nsina z'amatwi? Ubwo bivuze ngo izo nsina ziri munsi y'amatwi yazibagaye. Ese ahubwo urumva atakugiye neza? Yakugiriye neza dani. Ibara ry'Imana akamenyero karaha. None niba insina zawe ziri munsi y'amatwi ze zararaye akaba zibagaye, ahubwo wowe wakabaye ukashimira, ukambwira ati komisiyoneri wakoze akazi kabisa, wangurishije phone, urangije uma n'abakozi bo kumingira insina zo munsi y'amatwi. Gusa uri kumva ahubwo. Ariko se nyuma yo kunywa ibitabi hari ibindi bintu urenzaho bikugira umusazi ngutyo? Ahubwo Cyangiza ngaha turi. Nyuma yo kuba naraguhaye telefone, nkaguha n'abakozi bo kukubagarira insina ziri munsi y'amatwi, ushatse yuko nywa noneho ushaka yuko bazajya baza no guca ibitoki bagatara. Mbese mwe muri kunyura uriya muntu muraziranye? Mbese mbega muri make muri mu kazi? Wapi, wapi, ibyo bintu rwose niba bagukoreye ibyo bintu bagukoreye. Yewe, naho tuvugana njyewe nkeneye ibyanjye. Ibyawe se singiye ibanga si ubigendana? Ubundi abigendana. None. Sinzi nimba binagikora ibintu kuko nkoreye, simbizi, simbizi. Wasanga byabaye paralysie, nabyo turabivura. Nakuguranira nkaguha ibindi. Yewe, ariko nkeneye amafaranga yanjye. Ibyanjye n'ubundi nta kintu bikimara, ntacyo bimaza. Nabiguha ukampa ibyawe, ubundi nkambikoresha imirimo isanzwe, bya bindi bikomeye bitarimo. Icyongereza, Igifaransa, Igiswahili, iki kugira unyumve, cyangwa nzane speaker se? Ariko rero njye rero ibintu uri kumbya ntabwo nabyumva. Wowe uri guciriya wanyuze ahangaha, ntabwo uri kureba inzira ugahita ugenda. Ngiye. Uravuze ngo? Ntabwo nawe navuze, njyewe nakutumye nyivuga. Uravuze ngo? Wapi, nawe navuze njyewe, wumvishe nyivuga. Bivuze ngo ibyo navuze byose ni zero zero. Minus six, ntacyo rero numva. Ese kugira ngo numvise iki, hajya wavuze ngo iki ubundi? Nkeneye amakaro yanjye. Eh, ni amakaro. Bya bikinagoye kera, ariko se kujya Amakaro ntabwo tukiyakorera, ntabwo njye ncuruza amakaro. Nisanga iki gikapu uri kubona cyajyamo quincaillerie, ariko nawe ureba ahangaha hajyamo fer à béton. Mana rwose, wambaye mw'ibi bibazo, iyi njiji ndi kumwe nayo. Ariko nawe Wambabariye boss. Ukayikurugutura, ukayikora mu matwi, ikumva ibyo nyibisaba. Ariko boss, nubwo wambwiye ngo njyewe ngo nywa itabi, ngo nkura urumogi, we manzi ubinywa bivanze, unywa imvange yabyo. Mbese ni gute uza ngo amakaro? Ni ibigeragezo se? Nanjye simbyumva ibi bintu. Ariko boss, banza unywe igikoma, akaba ariyo mpamvu utumva igikoma. Igikoma kabisa, ngewe bina umuntu w'umugabo abaza zenge. Sindasa, ndahora mbisubiramo kangahe kugira ubyumve? Ibi? Mpa amafaranga yanjye! Oya, wapi. Ariko ubundi noneho bituruke imuzi n'imuzini, imuzi n'imuzini, bisobanurire ibintu ngo ubundi birava he, birajya he? Mpa amafaranga yanjye. Y'amanyarwanda, y'amakongomani, y'amazayirwa? Manyarwanda. Ay, amanyarwanda ubwo ari muri BNR neza, ari iwanjye. Wapi, njyewe ntayo mfite cyane, wapi. Inkora iki rwose koko, Mana yanjye? Wamba bari ukangwanaho, aya ntungwane. Ukora iki wacanga ukagenda? Simbonye uturutse ugenda gutya, wongera uturuka ugenda. We nari nje kureba nuko we nari Ese si wambonye? Nje mfite umujinya mwinshi, nari nkurenzeho. Imana yavuga uti ni ahangaha wiharenga. Ubwo rero bakoze ibintu bibi, waje urandeba, umaze kundeba urangije unesha n'umutwe. Kundeba ko ibyo byakuzanye, wakongera ukagenda, si ukundeba se wambonye? Uravuga ngo nesha umutwe? Ni umutwe gusa se n'amaguru yo yasize byose wabijyana. Ubundi nta kintu n'iki gikapu sinzi impamvu nyigifite. Zaryimana kokayine irakora. Ahubwo weho. Wazihangana ukanywa n'igikamba. Ibyo byose urabivanga. Uzihangana ukinywe. Kokayini, urumogi, itabi, rajeri. Ibibamba byaragukoronije. Byose uravanga. Sha rero ibi ntabwo nabyumva. Sha, yemwe, ahubwo hajya ngo ni telefone. Telefone ndakeka. Hajya Okay, hajya wamaye angahe nangahe? Ayo 150 urangarurira. Umva rero, reka nze nkubwire, abantu b'abagabo bundi si ubizi ukuntu ubundi abagabo usanga ari abantu bumvikana neza Okay, fresh. Ndakeka wagarutse mu murongo. N'ubundi naho nari nagiye nari nda, ariko nta n'umurongo uhari. N'ubundi kanze nkwereke, uzi inkoko? Ndayizi. Inkoko urayizi? Ujya ubona iragenda igatora. Hari igihe bayitorera. Ijya agace akayitora da pe, kubona agace karamanutse gaturutse nko hejuru, karayitoye, karigendeye. Bivuze ngo wanuye nk'agace. Wapi, hari ubwo se kaba kibye? I want problems always. Kitoreye. Ahubwo icyo ngiye, ikintu ushaka yuko tuvugana ni iki? Nanjye nguteze yombi, nguteze. Nayo none kuri kumya uneze yombi, nkabona umunwa niwo uneze, ushaka kundya, uraryana Wa uri kumya ngo musore we, uneze uri ukanega umunwa. Uri gatiki. Aho reka nkomeze nkubwire rero, inkoko niba uyizi, tubizi Ndayizi. Ubuzima irimo. Tubita inkoko. Tubita kuku. Nese waba niruka? Bivuze ngo Nanjye ntabwo nduka. Ndagaswinginze, ndagaswibara. Nitwa Tarapu nk'ibisanzwe. Wababwiye? Ngiye kubabwira. Nanjye nitwaga Basiki. Rero niba bakunze iyi video, kora subscribe, kandi kukazogera, like, share, comment. 5 kuri 5. Gabasiki Comedy.